Abantu bose baramukunda, ni na mwiza. Sha, reba Rocky sha, umukobwa yabyawe na Rocky. Reba abahungu ba Rocky batatu bakurikiranye, barimo n'abakobwa babiri. Basanisha no kuba yiyogereza ibyombo. Basa nawe. Noneho reba Rocky ari imbere ya mama we, ariko niba agira mama ati nta myaka 100, ari imbere ya base yabo ati nta gikwe. Ye baba we, umva, nahita mukubita nk'iyi mikoro nkaba nti: "Rocky koko koko." Huh? Nyine noneho we yaranavuga ngo nta myaka 100, murebere noneho yisongeye agatsima. Rocky yisongeye agatsima, murebe. Eh? Oya, reka kumureba yisongeye akazi, ahubwo atashye imbere y'inzabamwo, ari kwifungurira, nta mwana umubwira ngo karibu, nta mugore umubwira Rocky. Ah, iyo utashye ninde ugufungurira? Ni umukozi. Ninde ukubaza amakuru y'aho wiriwe? Ni umukozi we. Ni umukozi nyine.